ubwo perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yasuraga ibihugu byo mu kigobe birimo Arabia Saudite, Qatar na Emirates ziyunze z'Abarabu, twese twatunguwe n'uburyo indege ya Air Force One isanzwe imutwara yakiriwe mu buryo bw'icyubahiro n'indege 6 z'intambara zo mu bwoko bwa F-15 z'igisirikare cy'ubwami bwa Arabia Saudite. Ni mu gihe yari yegereje umurwa mukuru w'icyo gihugu Riyadh, ibintu biboneka gake cyane. Izi ndege z'intambara zasanze Air Force One mu kirere ubwo yari imaze kugera mu kirere cya Arabia Saudite, zirayiherekeza kugera iguye ku kibuga cy'indege Riyadh. Ibi ni nako byagenze ubwo yageraga hafi y'ikirere cya Doha ndetse no hafi y'ikirere cya Abu Dhabi. Izi ndege z'intambara kandi zaramuherekezaga atashye. Twanabonye uburyo ageze Riyadh muri Arabia Saudite yakiriwe n'igikomangoma cya Arabia Saudite ku kibuga cy'indege, bahita berekeza aho basangiriye ikawa. Twabonye ku mavideo Perezida Donald Trump yicaye imbere y'ikawa yateguriwe yo kunywa, amara umwanya munini atayisomaho, ariko kera kabaye aza gufata icyemezo arayinywa. Twabonye uburyo imodoka ye ya limousine imutwara aho agiye hose kuko bayigendana mu ndege iherekezwa n'amafarasi menshi y'abapolisi mu mihanda ya Riyadh. Twabonye uburyo mukururuka mu ndege bamuteguriye itapi nziza ya lavender, ubundi muri kiriya gihugu itegurirwa abami n'ibikomangoma. Ibi bikorwa byose byaba ibyo twamenye n'ibyo tutamenye, byose nibiba bigize protocol cyangwa se biba byarateguwe nibura mu kwezi kose mbere yuko Donald Trump ajya mu ruzinduko mu mahanga. Muri iki kiganiro tugiye kuvuga ku mibereho bwite ya Perezida Donald Trump. Arya iki? Ninde umutekera? Yambara ihe myambaro? Idodwa nande? Ariko turanavuga ku buryo ingendo za Perezida Trump zitegurwa, kuva ku mutekano we n'uw'indege agendamo ndetse n'imodoka zimutwara n'ibindi. Tubahaye ikaze. Nubwo Donald Trump atari umwe mu banyapolitike bamenyereho kwitwara nk'abandi bose, ariko hari ikintu kitigeze gihinduka mu buzima bwe bwa politike: gukunda cyane kwambara costume y'ubururu. Ntabwo ari we wenyine ukunda costume ifite ibara ry'ubururu rikunzwe n'abanyapolitike n'abayobozi b'ibihugu benshi ndetse n'abakuriye ibigo bikomeye, kubera ko rishushanya icyizere, kwizerwa n'abantu. Donald Trump akunda cyane ubururu bwabo bwerurutse cyangwa se ubururu bwijimye. Akambara kenshi ikote rifite ibipesu bibiri imbere, 2 button, kandi akambara ishati yera na karavati itukura. Yahenda azwiho kwambara igera munsi y'umukondo, bitandukanye n'abandi bayambara igera kunda. Iriya karavate ni ikimenyetso cye cyihariye ku buryo ubu ngubu banayigurisha $125 mu iduka rye ryitwa Trump Store. Hari ubwo ahindura gato kubera ko ajya nagaragara yambaye karavate y'ubururu cyangwa se y'umuhondo urimo uturongo twabo tw'umweru cyangwa se umukara. By'umwihariko ubwo yageraga muri Arabia Saudite mu ruzinduko rwe rwa mbere mu kigobe kuva yasubira ku butegetsi, Donald Trump yamanutse muri Air Force One yambaye karavate ya purple ijya gusa n'itapi yari yarambuye hasi aho ngaho ngo ayitambukeho. Mu bijyanye no kudodesha imyambaro, Donald Trump akorana n'inganda ebyiri cyangwa se abatayeri babiri, niba wabyumva neza gutyo. Nk'umunyamerika kavukire wa New York, amaze imyaka myinshi yambara imyambaro y'uruganda rwa Martin Greenfield Clothiers rukorera muri Brooklyn. Ni uruganda ruzwiho kudoda imyambaro y'abagabo hakoreshejwe intoki. Hari imyenda yabo myinshi badodesha intoki ku buryo bayitaho bihagije, apana gukoresha imashini gusa. Uru ruganda rufite abakiriya b'abanyacyubahiro benshi barimo abaperezida 6 ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibyamamare nka Michael Jackson, Frank Sinatra, Kobe Bryant ndetse na Madonna. Ikindi kigo Donald Trump akunda kuguriramo imyambaro ni Brioni, uruganda rw'Abataliyani ruzwiho ubuhanga n'ubwitonzi buvanze n'icyubahiro mu kudoda. Buri pantaro cyangwa se ikoti badoda rikorwa mu byiciro 220, riba rifite ahantu harenga 7,000 hadodwa n'intoki. Brioni nayo ntisanzwe mu kwambika abakiriya b'ibikomerezwa kubera ko yambitse ba James Bond 2, Pierce Brosnan muri Golden Eye yasohotse mu 1995 na Die Another Day yasohotse mu 2002, ndetse banambitse Daniel Craig muri filime ya Casino Royale. Donald Trump amaze igihe kirekire adahisha uko akunda uru ruganda rwa Brioni. Mu gitabo yanditse mu 2004 cyitwa Think Like a Billionaire, Donald Trump yanditse agira ati maze kwambara amashati meza atandukanye mu myaka myinshi ishize, ariko nakunze cyane Brioni, ikigo kindodera imyenda nkunda cyane. Ati amashati ya Brioni aba ameze neza ku mubiri wanjye ku buryo niyumva neza kandi nkasa neza iyo nyambaye. Yongeyeho ko Brioni
yamuhaga ku buntu imyambaro yambaraga mu kiganiro cye cya televiziyo The Apprentice. Nyamara ariko uburyo Donald Trump akunda kwambara amakoti manini agera hafi ku itako ntabwo bihura na gahunda y'imyambarire ya Brioni. Bitekerezwa ko iyo umuntu atanze amafaranga agera ku 7,000 kuri costume muri Brioni, aba yiteze ko iyo costume izaza imukwiriye neza kandi yubakitse nta makemwa. Mu 2016 Brioni yasubije ku kuba imyambaro yayo idahura neza nuko Donald Trump yambara. Ibwira ikinyamakuru cy'imyambarire WWD ko nubwo Brioni idodera Donald Trump imyambaro, ariko imiterere n'ibikoresho bikoreshwa mu kumudodera bikurikiza ibyo Trump yifuza. Mu yandi magambo, Brioni yisunga uburyo Trump yifuza kwambara, ntabwo ari Trump wumvira Brioni. Ubwo yageraga muri Arabia Saudite, hagaragaye impinduka zikomeye mu myambarire ye. Donald Trump yari yambaye ikoti ry'ubururu rimukwiriye neza bigaragara. Imiterere yaryo yari imeze nk'iy'umwambaro w'umukuru w'igihugu kurushaho. Gusa ntiharamenyekana niba ari impinduka izakomeza cyangwa se niba ari by'umunsi umwe gusa. Ikigaragaje nuko yari atandukanye nuko asanzwe azwi. Urutonde rw'ibyamamare Brioni yambika ni rurerure, harimo Rami Malek, Chris Hemsworth, Ryan Reynolds, Kevin Costner, Oscar Isaac, John Krasinski ndetse na Jude Law. Perezida Donald Trump ntabwo ari umugabo worohera abantu bamukorera. Nubwo tutakwirirwa tuvuga uburyo bwe buvugaho byinshi mu bya politike, hari imico n'imiterere ye bwite ituma bigorana gukorana nawe. Nkuko bivugwa, areba televiziyo amasaha agera kuri 4 ku munsi, kandi ntabwo ashobora kwemera ko hari undi ukoresha remote cyangwa se telecommande uretse we. Aranahinduka akagira umunabi iyo atari mu nkuru zayo makuru arimo areba. Ni ukuvuga iyo atarimo kuvugaho kuri televiziyo ntabwo yishima habe na gato. Anywa Diet Coke, ubu ni ubwoko bwa Coca-Cola itarimo isukari, nibura ashobora kunywa amakane 12 ku munsi, kandi afite uburyo budasanzwe bwo gufata amafunguro. Birumvikana ko wahoze ari umutetsi muri White House afite byinshi byo kuvuga ku buzima bwo kuhakorera, cyane cyane ku ngoma ya mbere ya Donald Trump. Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Politico, umutetsi Andre Rush watekeye Donald Trump muri manda ye ya mbere yagarutse ku buryo Donald Trump yafunguraga ndetse no ku bibazo bigaragara mu kumutekera. Ni umuperezida usaba amafunguro agoye kuyateka kurusha abandi bose. Nkuko Rush abivuga, uko Donald Trump agaragara mu ruhame nk'umuntu ukunda hamburger, fast food ndetse n'inyama zokeje, ntabwo ari ugukabya, nibyo koko arabikunda. Nibivugwa ku kunywa Diet Coke byinshi ni ukuri. Rush yaragize ati azwiho kutanywa amazi, yahoraga yifitiye soda ze. Ati ibyo nibyo yinywera amanywa nijoro. Ati kandi ya nkuru ivuga ko President Donald Trump afite akabuton akanda bakamuzanira Diet Coke ni impamo. Rush yaremeje ati ni ukuri niko bimeze. Ariko ibyo sibyo byonyine bigaragaza imyitwarire idasanzwe ya Donald Trump, cyane cyane kubirebana no kurya. Rush yamwise perezida ugoye cyane mu kumutekera kubera uburyo yanga kugerageza amafunguro mashya. Ku mutetsi nka Rush, kimwe mu bibazo bikomeye byo gutekera Donald Trump cyari uko yakundaga kurya ibintu bimwe asubiramo buri gihe. Nkuko yabibwiye Politico, Rush yaragize ati Obama niwe mu perezida woroshye kurusha abandi mu byo kumutekera, ariko Donald Trump niwe wagoranaga cyane. Yakomeje agira ati nta buhanga bwinshi cyangwa se itandukaniro ry'amafunguro byashobokaga. Nk'umutetsi w'umunyamwuga uba wifuza guhanga udushya no kwishimira ibyo ukora. Kuri Donald Trump na Melania, ibintu byose biba ari umukara cyangwa se umweru, bisobanura ko batemera impinduka cyangwa se udushya mu mafunguro. Kumenya uburyo bwo kumutekera amafunguro arimo intungamubiri zihagije nabyo ngo byari ikibazo. Rush yavuze ko nubwo Donald Trump agerageza kurya ibiryo bifite akamaro ku buzima kubera ko ari president, ariko ngo umuntu abagomba kumuha ibyo asabye nibura kwikubikiro. Gutekera president nkuko Rush abivuga no gushakira hagati yo kuzuza ibyo ashaka no gushyiramo amayeri make yuko ushobora kumwinjizamo amafunguro arimo intungamubiri. Rush ati niba ashaka burger cyangwa se taco salad cyangwa somo, iyo umaze kumumenyera ushobora gukoresha amayeri ukavuga utashobora kuzayikunda iteye gutya. Uba ugomba kwitwararika bihagije, ntabwo ushobora kwinjira uvuga ngo ngiye kumuha iki ngiki. Urugero, Rush yavuze ko nyuma yo kumumenyera, iyo Donald Trump yasabaga burger yashoboraga kuvanga inyama z'ingurube n'iza dendo akamushyiraho bacon y'inka aho kubingurube, kandi ukabimuhana wenda n'ikijumba kugira ngo abone ifunguro ririmo intungamubiri zihagije kurusha uko ryari risanzwe. Ariko nkuko Rush abivuga, umubano hagati ya President Donald Trump n'ushinzwe kumutekera muri White House uragoye cyane kandi usaba ubwitonzi buhambaye. President wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika
afatwa na benshi nk'umwe mu bantu b'ingenzi cyane ku isi. Kubera iyo mpamvu abajyanama be ntabwo bashobora kumwemerera gutembera ahantu hatandukanye akoresheje ubwikorezi busanzwe bw'abaturage nkanjye nawe. Iyo perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akeneye kugenda aba afite amahitamo menshi. Ubu buryo bwo kwitonda cyane bugaragaza ko kuba perezida atari ukuyobora gusa, ahubwo umwanya wa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni n'ikimenyetso cy'ituze ry'igihugu n'ihame ryo gukomeza guharanira kugira ubuyobozi budahungabana kandi bugaragaza ubuhangange ku rwego mpuzamahanga. Uburyo bwo gutwara perezida wa Amerika bugomba kwerekana uburemere bw'iyo nshingano yo kuba perezida, bukajyana n'ikoranabuhanga rigezweho, igenamigambi rikomeye hamwe n'ibanga rikomeye mu mikorere. Iyo perezida ari mu kirere, indege agendamo yitwa Air Force One. Iyi ndege iri mu kirere niba ifite umutekano kurusha izindi zose ziri muri icyo kirere, ariko mbere yuko ayigeramo akenshi ahabwa ubufasha n'indege za kajugujugu za Marine One niko bazita, zimukura hatuye zimujyana ku kibuga cy'indege aho Air Force One iba iparitse. Iyo ari mu muhanda, perezida wa Amerika agenda mu modoka yihariye yitwa The Beast, igikoko. Buri kimwe mu bikoresho byifashishwa mu gutwara perezida kiba cyarateguwe neza kandi kigacungirwa umutekano mu buryo buhoraho kandi bukomeye. Ibi biri mu nshingano z'urwego rushinzwe umutekano wa perezida, barwita service secret cyangwa se secret service. Ingendo zo mu kirere zituma perezida wa Amerika agenda ku muvuduko munini, akagira ubushobozi bwo kugera ahantu vuba, bityo akabasha gusubiza vuba ibintu bibaye mu gihugu cyangwa se ku rwego mpuzamahanga, kandi bukaba uburyo bwo gukora ingendo burimo buri cyose yakwifuza kandi akaryoherwa n'ingendo. Izo kajugujugu twari tuvuze zimutwara zigaragara kenshi zihaguruka cyangwa se zimanuka mu busitani bwa White House. Imodoka zitwara perezida wa Amerika mu muhanda birumvikana abari muri imwe, ariko iherekejwe n'izindi zitari munsi ya 50. Bazita presidential motorcade cyangwa se convoi presidentiel. Kuri benshi ni ibintu biteye ubwuzu kubireba. Akenshi izi modoka zibanzirizwa n'abapolisi bagendera kuri moto, bafite inshingano yo gutunganya inzira n'umutekano kugira ngo iyo convoi ya president ibashe kugenda neza nta nkomyi. Iyi convoi yagiye ishyirwa mu buryo bwisumbuye bwo kwirinda uko imyaka igenda ishira, cyane cyane nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, ndetse mu modoka ziherekeza president hagiye hongerwamo imodoka zirimo ibyuma bikomeye birinda amasasu. Amabendera ahuha n'umuyaga kuri zimwe muri izo modoka ndetse n'inzogera zirangurura ni bimwe mu bisanzwe bigaragara muri izo modoka iyo ziri mu muhanda zigenda. Ibi byose bigaragara mu buryo bw'imigenzo butandukanya president n'abandi bantu bose uko baba bakomeye kose. Ibi byose kandi biherekezwa n'ibindi bikorwa bigamije gutanga umutekano usesuye kuri president n'abantu be. Aya mabwiriza ateganywa kandi agashyirwa mu bikorwa n'urwego rushinzwe umutekano wa president, Secret Service. Nirwo ruba ruri mu bambere mu migendekere ya convoi cyangwa se imodoka zigendana n'umukuru w'igihugu aho agiye hose. Abagize uru rwego rwiswe rw'ibanga n'abagize ishami ry'igisirikare cyihariye, bakaba bashinzwe gukora iperereza ku byaha bikomeye no kurinda umutekano w'abanyapolitike bakomeye barimo na president, imiryango y'abanyapolitike bakomeye ndetse no kurinda abashyitsi bakomeye basura Amerika. Uru rwego rurenga imipaka y'igihugu mu nshingano zarwo, kubera ko abarugize baherekeza perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo agiye mu mahanga, kandi ni nabo bategura ibirebana n'umutekano we mu gihugu azajyamo mbere cyane yuko itariki y'urugendo igera. Muri ubwo buryo Secret Service ikoresha ingabo zirwanira mu kirere za Amerika, Air Force, kugira ngo zitware ibikoresho byayo n'abakozi. Ibintu biremereye nk'imodoka za leta cyangwa se ibikoresho by'itumanaho bitwarwa n'indege zidasanzwe nka Boeing C-17 cyangwa se Globemaster 3. Ibi bituma ibyo bikoresho biguma mu bugenzuzi buhoraho kandi bigakingirwa ibyago byose bishobora guhungabanya umutekano mu rugendo. Uzabona hano perezida wa Amerika yasuye mu mahanga n'ubundi imodoka zimuherekeza ziba ari izavuye muri Amerika. Bakora ku buryo ibintu byinshi akoresha iyo ari imbere mu gihugu muri Amerika ari nabyo akomeza gukoresha iyo ari mu mahanga. Abantu amenyereye kubona iruhande rwe niba akomeza kubona, imodoka amenyereye kubona n'ubundi nizabona. Bakora ku buryo bimura Amerika bakayigendana aho bagiye hose. Muri iki gihe imodoka zitwara President Donald Trump ziba zifite ibikoresho bijyanye n'igihe nka telefone za satellite, udutanke cyangwa se utugega duto turi mu mwuka wa oxygene bashobora kwifashisha nk'igihe bagabweho igitero gikoresheje intwaro z'ubumara, ndetse haba harimo n'amasashe menshi arimo amaraso y'ubwoko bwa ya president, ku buryo hagize ikimubaho agakenera amaraso bitaba ngombwa ko bamujyana ku bitaro. Byose bigamije kurokora ubuzima bwe mu gihe cy'akaga gakomeye. Buri modoka muziherekeza president igenzurwa neza kandi cyane mbere yo gukoreshwa kugira ngo hamenyekane niba ishobora guhangana n'ubwoko bwari bwo bwose bw'igitero. Igihe cyose indege ya president Air Force One iguye ku butaka bw'igihugu cy'amahanga, Secret Service
hamwe n'inzego z'umutekano zo muri icyo gihugu bashyira mu bikorwa uburyo bukomeye bwo kwakira perezida. Nubwo rimwe na rimwe Air Force One iherekezwa n'indege z'ingabo, akenshi haba hari izindi ndege hafi aho ziba ziteguye gutabara mu gihe cy'ibyago. Ikibuga cy'indege igwaho mu mahanga kiba cyateguwe amasaha runaka mbere, izindi ndege zose bakazikuraho, ikirere cyaho bakagifunga kanya runaka ku buryo nta yindi ndege igwa cyangwa se ngo ihaguruke. Air Force One igwa yonyine ikanahaguruka yonyine niba yemerewe gukoresha icyo kibuga muri ako kanya. Ibi bigabanya impanuka no gutuma Secret Service ishobora kwinjiza perezida n'itsinda rimuherekeje mu modoka ziba zitegereje aho ngaho. Ikindi kandi, igihugu aherereyemo, ikigo cya gisirikare cy'Abanyamerika kiri hafi aho ngaho kiba cyiteguye ku isaha n'isaha batanga ubutabazi hagize ikiba kuri perezida wabo. Bivuze ko niba ari i Kigali, ikigo cya gisirikare cy'Abanyamerika kiri hafi, ubwo niba ari muri Kenya cyangwa muri Djibouti, kiba cyiteguye ko igihe cyose batanga ubufasha, haba mu birebana n'indege z'intambara cyangwa se ubundi buryo bwo kohereza abasirikare kabuhariwe. Haba mu gihugu imbere cyangwa se mu mahanga, imitegurire y'urugendo rwa perezida wa Amerika igendera ku mikorere yateguwe neza kandi gatunganywa na Secret Service hamwe n'izindi nzego za leta. Iyo avuye mu ndege yinjiye mu modoka ye, imbere hajya imodoka ebyiri, imwe bayita route car, indi bakayita pilot car. Zigenda imbere kugira ngo zigenzure neza inzira perezida agomba kunyuramo kandi zitanga ubutumwa igihe hagize ikibazo kiba cyangwa se impinduka yihutirwa. Zikurikirwa n'imodoka iyoboye konvoi yitwa lead car. Iyi ngiyi niyo ifata ibyemezo muri urwo rugendo, niyo ishobora gufata icyemezo niba bakata, niba bakomeza cyangwa se niba bihuta cyangwa niba banahindukira. Izindi modoka zikurikiraho zirimo iz'inzego z'umutekano nka polisi, ariho habanza aya mapikipiki n'imodoka zishinzwe gutunganya umutekano mu muhanda. Zose zifasha konvoi cyangwa se imodoka ziri kumwe na perezida kugenda ku muvuduko umwe nta gusigana. Imodoka zigize iyo konvoi zishobora kugera kuri 50. Buri imwe ifite uruhare rwayo n'inshingano zayo zihariye. Zimwe ziba zishinzwe kujijisha cyangwa se guteza urujijo mu bazireba. Aha niho usanga nk'imodoka 3 zose zisa, zifite ibirango bimwe ku buryo utamenya ngo perezida ari mu yihe. Izindi zifasha mu itumanaho, izindi zikaba iz'ubutabazi bwihutirwa, izindi zikajyana abanyamakuru. Ubwinshi bw'izi modoka ndetse n'uburyo zigendamo bigaragaza uburyo leta ya Amerika ishyira imbere umutekano w'umukuru w'igihugu. Itsinda rya White House rishinzwe gutegura ingendo niryo ribazwa ibyerekeye gahunda zose z'ingendo za perezida mu gihugu no mu mahanga. Rikora ubushakashatsi ku hantu nyirizina perezida azasura. Akenshi babikora habura ukwezi ngo urugendo nyirizina rube. Muri icyo gihe iri tsinda rijya aho hantu perezida azajya, rigahura n'abayobozi baho bakaganira ku buryo urugendo ruzagenda. Nta kantu na kamwe birengagiza. Bavuga ku isaha perezida azahagerera, umuntu uzaza kumwakira ku kibuga, aho azahita ajya, umubare w'abazamucungira umutekano, ubwoko n'ingano y'intwaro bazakoresha n'ibindi. Bakora iperereza ku hantu hose hashoboka perezida ashobora kuzagera, bigashingirwaho mu gutegura gahunda ya nyuma. Muri uru rugendo rwo gutegura hari amatsinda ari hagati ya 13 na 15 yo muri White House agira uruhare mu itegurwa, arimo irishinzwe itumanaho, irishinzwe abanyamakuru, irihuza abaturage n'inzego za leta z'ibihugu byombi, ndetse nk'uko bisanzwe hakaba na Secret Service igira uruhare rukomeye muri ibyo bikorwa. Iyo gahunda y'urugendo rwa perezida imaze kumenyekana, itsinda ribanza Advance Team rigeraho perezida azajya mbere, rigoma aho ngaho kugera irindi tsinda rinini rigeze aho perezida azaba agiye. Muri gahunda ya nyuma, ibiro bya gisirikare bitegura iby'ingendo za Air Force One, bagategura indege zizayiherekeza, imodoka zimutwara, naho Secret Service igategura imihanda azanyuramo. Babanza kugera muri icyo gihugu azasura habura ukwezi ngo agisure, bakabanza kugenda muri iyo mihanda yose azanyuramo, bakayiga neza, bakareba niba hari inzu ndende zikikije iyo mihanda ku buryo ku bisenge byazo bazahashyira ba mudahusha. Mu ngendo nk'izi, kimwe mu bintu by'ingenzi ni indege ya Air Force One. Bitandukanye nuko abantu babitekereza, izina Air Force One ntabwo rikoreshwa ku ndege imwe runaka, ahubwo ni izina rikoreshwa n'abakora mu gucunga iby'indege mu kirere kugira ngo bamenyeshe ko indege itwaye perezida iri muri icyo kirere. Muri make, usibye ya ndege y'ubururu n'umweru tubona yanditseho United States, indi ndege yose itwaye perezida wa Amerika iba yitwa Air Force One. Amateka y'iri zina atangirira mu myaka y'1930, ariko ntabwo ryakoreshwaga ku ndege yihariye kugera mu 1943 nibwo Perezida Franklin Roosevelt yatangiye kugendera mu ndege ya Douglas C-54 Skymaster yahinduriwe izina yitwa Sacred Cow, inka ntagatifu. Nyuma y'intambara haje iterambere mu ngufu za moteri za jet zisimbura izari zisanzwe. Kuva mu myaka y'1960 kugera n'ubu,
uruganda rwa Boeing rwabaye rumwe mu zitanga indege zitwara perezida wa Amerika. Urugero, indege nshya ikoreshwa nka Air Force One uyu munsi igendamo Donald Trump ni Boeing VC-25. Ni imwe mu zihebuje zo mu bwoko bwa Boeing 747-200B, ikagira izina ry'ibanga SAM 2028. Ariko mu ndege zose zagiye zitwara ba perezida, imwe mu zifite amateka akomeye ni SAM 26000. Iyi Boeing 707 yatwaye abaperezida 8 kuva kuri Kennedy kugera kuri Clinton, kandi iyi ndege yabaye nk'ikimenyetso kigaragaza ubuhangange bwa Amerika mu bihe by'intambara y'ubutita. Igishushanyo cy'inyuma cy'iyi ndege cyakozwe n'umugore wa President Jackie Kennedy afatanije n'umudesigner uzwi cyane witwa Raymond Loewy. Mu ndege imbere harimo ibikoresho byose byari bikenewe ngo perezida ashobore gukora akazi ke nk'ibisanzwe. Aho abapilote bicara cockpit hari harimo habikwa intwaro n'isanduku ifungirwamo amakode y'ibisasu bya kirimbuzi. Harimo icyumba perezida avuganiramo n'abategetsi bo ku isi bose, communication station. Harimo kandi ahategurirwa amafunguro yihariye kuri perezida n'abamuherekeje, igikoni cyiza cyane. Ibi byose hamwe n'ibindi byateje imbere iyi ndege bituma SAM 26000 iba ikimenyetso cy'ububasha n'ubuhangange ku banyamerika, ku buryo aho yagwaga hose ku isi abantu bamenyaga ko umuyobozi w'isi ari aho ngaho. Uyu murimo wose wo gutegura ingendo za perezida wa Amerika utegurwa ku bufatanye na za ambasade, inzego z'umutekano z'aho agiye n'abashinzwe iby'indege, kugira ngo habeho guhuza ibikorwa byose bizatuma perezida wa Amerika agira urugendo rwiza. Intego no kugabanya ibishobora guhungabanya umutekano no kugira uburyo bwo gukemura ibibazo ako kanya. Nubwo Air Force One ari ikimenyetso kizwi cyane cy'umukuru w'igihugu mu kirere, ntabwo ari cyo cyonyine akoresha. Marine One ni izina rihabwa akajugujugu iyo ari yo yose itwaye perezida wa Amerika igihe agiye mu rugendo rugufi. Itsinda rishinzwe izo kajugujugu baryita Marine Helicopter Squadron 1 cyangwa se HMX-1. Niryo rishinzwe gutwara perezida na vice perezida. Kajugujugu za mbere zatwaraga perezida wa Amerika ntabwo zari zifite ubushobozi buhambaye. Nyuma haje zihambaye zishobora kuguruka ku muvuduko uri hejuru y'ibirometero 150 ku isaha. Zifite ibyuma birinda amasasu n'ibisasu biremereye biraswa mu kirere. Zinarindwa n'ibikoresho birinda ingufu za nucleaire mu gihe haba habayeho guturika kwa bombe nk'iyo ngiyo. Ibi bituma rya tsinda rishinzwe gutwara no gukurikirana izi kajugujugu ryitwa HMX-1 riba rimwe mu matsinda akomeye cyane muri White House. Abapilote bazo bahabwa amahugurwa yihariye, bagahinduka nk'abarinzi numero ya mbere ba perezida iyo ari muri iyi kajugujugu. Abari nabo bayobora itsinda ry'abasirikare baba Marines bari hagati ya 20 na 25 baba bari kumwe nawe. Uretse gutwara kajugujugu, banashinzwe kuzikurikirana igihe icyo ari cyo cyose. Bafite ikigo cyabo iQuantico aho bashobora gukorera indege iyo ari yo yose. Iyi myubakire n'imiterere y'indege bigaragaza indangagaciro n'uburyo bw'imitekerereze ku kurinda umutekano w'umuntu ukomeye kurusha abandi ku isi. Binagaragaza ishusho y'ubutegetsi butuje kandi bugezweho bwa Amerika. N'ubu iyi ndege nshya ya VC-25 Trump agendamo imeze nk'inzu y'ubutegetsi iguruka kandi kamera nk'icumbi icyarimwe, ikaba n'intwaro. Kajugujugu zitwara perezida harimo VH-3D Sea Kings na VH-6N White Hawks, ari nazo zigizwe n'ibyiciro bya VIP nka Sikorsky SH-3 Sea King na UH-60 Black Hawk. Hari n'indege za V-22 Ospreys zitwara abakozi ba White House, abagize Secret Service n'itangazamakuru. Ibi bivuze ko iyo perezida wa Amerika agiye mu rugendo ntabwo hagiye n'indege imwe. Hari nubwo ziguruka zose zisa ku buryo byakugora kumenya iyo perezida arimo. Izi kajugujugu za White Tops nazo ntabwo zigenda zonyine. Akenshi ziba ziri kumwe ari 5 cyangwa 6. Ni ukugira ngo ziteze urujijo abashobora kugaba igitero. Biba ari amayeri yo kugira ngo hatamenyekana indege irimo perezida nyirizina. Ubu bwose ni bumwe mu buryo bwinshi perezida wa Amerika arindwamo, ndetse n'uburyo yitabwaho iyo ari mu rugendo ndetse n'iyo ari mu gihugu cye. Ibi byose bigaragaza ndetse n'icyo biba bigamije kugaragaza uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari igihugu cy'igihangange.